Bamusohoye mu nzu, none se ni kuri polisi? Ubu se umuntu umugabo aramwirukana, yajya gushaka icyo akora? Niba yabuze aho acumbika, najya kuri RIB baramucumbikira. Umva, turize, mwihorere, mwihorere, ibyo biramureba, ntabwo bikureba. Aho ugenda usubire mu kazi. Sawa. Nanjye reka ntahe. Hari igihe waba uhura n'ibibazo byinshi bikakuremerera, ukabura epfo na ruguru, kuko inzira tugendamo iraruhije, bisaba kwihangana. Ariko Suzi, ko utambwiye ko akazi kanjye wagasezeye? Muri kampani yanjye hari benshi bakeneyemo akazi. Nuramuka utaje mu kazi kanjye, nzagusimbuza undi. Ariko ubundi mama Soni, waretse tugahura? Sawa. Ariko mu masoni, ujya wibuka ko mfite ⅓ cy'umugabane muri iriya kampani? Ibyo se bivuze iki? Uribeshya di! Kuba ufitemo imigabane ntibivuze kwica akazi. Ariko se urankanga? Ubundi iminsi 2 maze ntaza mu kazi gutwaye iki? Niyo yaba umunsi umwe, iriya kampani yaramvunye, sinatuma yangirika. Ukomeje gutyo nagusubiza yawe ugacaho. Ariko se mama Soni. Ya, Ganza. Ganza, biteze? Sawa, cabiranya. Amakuru mashya? Biri aho nyine tu. Mwe byawe. Ariko se man, reka nkubaze koko. Ubu ngubu neza neza urumva ubuzima bwawe ari burundu? Burundu gute? Aho Ganza, reka Yakatiye nkubaze. burundu. Burundu burundu. Cyakora reka ubayeho nabi. Nabuze gute? Nta chérie, nta gusa ni iki gituma utinya abakobwa? Muraryamiraga no mu ntebe, nta kibazo? None se? Aha ndabyihorera, ni akazi kanyu. Ndashaka amafaranga 2000. Ahubwo nabuze umugisha, man. Umugisha wo kugira ute se? Wo kurambya chérie. Ariko se narumvise ngo mpangara n'abakubita ngo yakubonanye nawe shamba, mbona rwose sinzi ikibazo, niba mama use mama azakugira. Byari ubusa, aracyabakubita. Kera nibwo yabakubitaga, ubu ngubu amereye nabi ngo ushaka ukazana. Reka da. Ntabwo bizi wowe. Umunsi wiruka. sha, ariko Ganza, njye mba mbona ufite ikibazo cy'intinya, ariko sinjya kugufasha uramasenka. Cinquante, igiceri cya cinquante se? Cinquante, igice cya cinquante se? Cinquante igiceri. Ariko uzi ko hari ikintu utazi? Ubundi se cinquante uri kunyaka n'izindi, hari ideni murimo? Uzi ko urinjije kugeza iyi saha ugiye kumwumva cinquante, nguhe umuti uzajya utuma abakobwa bose, none nta mukobwa n'umwe utinya, bakagukunda, nawe ukajyamo neza mu rukundo. Oya, si ukubatinya, ahubwo uwo muti uzatuma bankura. Bazagukunda unabate neza burundu. Maze ngo se ni umuti w'ibyatsi? Reka reka, yewe uwo yashake ubundi mwereke umukoreho ryawe. Oya, uwo muti ukora ute? Uwo muti dore ikintu uzakora, uri kumva? Ntabwo na ariko naba uzabatinyuka bagukunde nawe ubakunde. Ariko ibyo bintu byo kumbwira ngo ukore ute gutyo, urabanza uyame, ubundi nkuguhe, ubundi ubone gukora ibyo nkubwiye. None se uzabanza ujye nestingi, noneho ubundi nguhe amafaranga? Ubwenge burya uzaho ubera uzi ubwenge ye. Ubundi se ugira- Urabona ashaka kungira injiji, gira Oya, vuba kandi akanyenyeri. Uwo muti se ninde wavuye? Ninde Urugero wavuye? rw'abantu Uzibona hari bahaye umukobwa papa. ntinya, nanjye ubwanjye waramvuye. Ese Abakobwa bose urabatinya wowe, imyaka 40 nta n'umukobwa. Ahubwo njyewe bivuge neza, uwo muti nutuma bankura. Bazagukunda bikurenga ibibazo ibyo ari byo. Bazagukunda yewe, wabwo uzaba ureba. 50,000 ubu nzihitira. Yewe, noneho abandi bose busha akuganza, nawe ujya ubahunga, ushobora kuba urabatinya. Njye ndaguha umuti utuma ubatinyuka. None se mbwira Momo, ariko se ubumani wawe uri kuncabiranya? Aho se reka reka reka. Usuzi, waretse ubugome koko, waretse ubugome bwawe. Ariko mama Ganza, ibyo bibyo kwadukoreye, ureba iyo ibyo yakoze. Suzi, rero ibyo ndabyumva, ariko aho bigeze byatangiye gake gake, ariko ndabona ubugome bwawe bugenda bukura, bukura, bukura. Ntewe isoni no kuba ndi umuvandimwe wawe. Ye hehe, nuko rero utewe isoni no kuba tuvukana. Uzi n'ikindi? Sinshobora guhagarika ibyo natangiye, nzashyirwa, ariko intego yanjye nyagezeho. Ariko Mana, ko ndeba ubugome koko bugenda bukugwiramo, ko kera atari uko wari uteye, nkaba ndeba bigenda bikura, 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 ushatse wakwitekerezaho muvandimwe. Ntabwo mpanga, ariko nanone ntabwo nakomeza kugushyigikira mu bikorwa byawe bya kinyamaswa. Witekerezeho. Uri kunseka, ariko n'inama ndi kukugira, nta byiza by'ubugome. Ntabwo namucyanga. Urabizi ikintu igiye kugukorera? Oya, gira vuba. Amafaranga, ariko amafaranga ngiye kuguha, nutangora serivisi tuvuganye, message zakugeraho, sinkubeshye. Iwe nukurikiza ibyo nkubwiye gusa uzaba wirebye. Genda nayaguha kuri phone kugira ngo message nanayifashisha nkajya kukurega kuri RIB kwa nuburi. Humura we, ntugire ikibazo wowe. Umuntu ugize imyaka 40 hana chéri. Njyewe ngira aba chéri, Imana. Winyiyemeraho Ganza, Ahubwo impamvu winyiyemera. ubona njyewe nakora igikwe, sha, ikintu cyane kimbaho nanjye ntazi, turakundana bigahita bifera. Oya, wowe uri fake nawe. Mukobwa wowe uzakundana n'umukobwa ngo murakundana gutyo gutyo? Wewe se ubundi utari fake se ukoresha imiti? Oya, ntabwo ari imiti, ntabwo ari imiti, ntabwo ari imiti. Namba yawe ya mobile money, wasanga ngiye kubona wa mukobwa mwiza nashakaga. Sha, rwose Ubundi ntugire impamvu ikibazo. nashakaga ni uko abonabonaga hari igihe haburagamo akantu, Imana nyiri ikaba atari wowe. Ay, ibyo bintu by'Imana nawe uba uzana rwose, ntabwo Imana niyo ikubwira ngo gira gutya. Imana, ewe wowe uzashiduka utazi n'ibyo urimo ngo ni za mana. Imana Ariko si ntabwo ubundi ujya wemera Imana? Imana ndayemera, ariko ntabwo urakabya ibintu byose Imana. Gira vuba, gira Ah, ah, reba message, na reba phone message. mfite, na phone hano mfite. Si ubibona se? Amazina si wowe? Sawa. Uzarangire numve. Mama Ganza, urakoze cyane kumbwira ko atari uko kera nari imeze, ariko burya abantu nibo bahindura umuntu, nawe bazi icyampinduye. Muvandimwe wanjye, gerageza wisubireho. Ndagukunda, urabizi. Ibyo bintu mbwira n'impamvu umupira mpite wumva ni amaraso y'urutoya. Ngiye mfite inshingano zo guhagarara mu cyuho nkakomeza kukwereka amakosa yawe kugeza uhindutse, kandi ndabizi ko bizakunda. Ntabwo uzabigeraho. Nguhaye akanya ko kwitekerezaho. Nta na gato nshaka, ahubwo aho ubigeze ubu ndakeka wari ufite n'akazi kenshi ko gukora muri business yawe. Mfite nimero yawe rero, ningira inama nkenera nzaguhamagara. Ndumva wagenda ukaba uretse guta umwanya, kuko izo nama rwose ntabwo nzikeneye. Suzi, ntabwo ukeneye inama zanjye, nuko umbwiye uzicuza. Ndi mukuru wawe, ndabikubwiye so. Ariko se siko nta soni ugira? Uratinyuka ukinjira muri iriya nzu nk'inka yinjira mu kiraro? Naho neza mu Burundi. Meze neza, meze neza cyane. Amakuru ni meza. Ndabona uryoshye, umeze neza. Nta kibazo pe, ndashima Imana n'abantu bayo. Yego. Barimo nanjye. Mama witiwe aracyasetsa kera. Nta hantu bijya bijya. Ko mbona uturutse se muri izi nzira? Ndi hano hepfo gato. Maganza, hari umuntu rero, umucuti wanjye rero ndimo gushakisha muri zino karitsiye, ni ubwa mbere nzigezemo, ariko byanze bikunze kuko utuye muri izi karitsiye nawe ushobora kuba umuzi, kuko ni icyamamare. Ni icyamamare nkawe. Ni umwe mu basitari nkawe. Ego. Yego. Yitwa nde? Yitwa Suzi. Ntawe uzi ko Suzi ari umuvandimwe wanjye? Koko se? Yego. Umuvandimwe wanjye. Ko ntawabimenya we? Kuki se atari yarambwiye ko afite umuvandimwe nkawe kandi nanjye tuziranye we? Urumva igihe kinini nyine kubera akazi aba ahuze cyane, ashobora kuba atarabonye umwanya wo kubikubwira. Ubundi ni umuvandimwe wanjye, ni uko nyine bihuje n'uko duhuye. Muri Kigali nta muntu ujya urangira, uzi ko uhura n'umuntu wamuyoboza ahubwo akakurindagiza akakwereka ahandi. Eho ya impamvu nyine nari nkurangishije iphone, nayihamagaye iranga, urumva? Kandi kubera nari nageze muri izi karitsiye, burya kubaza ni byiza, bitera kumenya. Ntabwo nari kugenda ntamubonye kuko mushaka. Niyo mpamvu pe, ahubwo ngize n'amahirwe mpita mpura nawe. Nsaba uburenganzira bwo kwinjira muri iyi nzu. None se mu nzu binjiramo uko babonye? Uzi unyitura hejuru, nifitiye n'abashyitsi, rega nta n'isoni. Ariko reka nkubaze, kubera icyo ngiye.